mujye mujye muzirikana cya gisambo cyiza cyari iruhande rwa Yesu. Cyamenye ku munota wa nyuma kwiragiza Yesu, Yesu akacyumva vuba, ntiyabanje gupima ngo arebe uko yabayeho arebe ibyo yakoze, ahubwo yamufatiye ku ijambo rya nyuma yavuze rigaragaza ukwemera. Ni muri ubwo buryo rero twahisemo guherekeza bari abantu Gikristo tabatandukanije, kuko nitwe twabahuje mu isakaramentu ryo gushyingirwa, none barajyanye no mu rupfu, wenda bagiye nabi ku buryo tragique, ariko reka tubashyire mu biganza by'Imana izaba ribabera umucamanza. Izumpuye Shuti bakunzi ba Afrimax TV ndabasuje mu bice bitandukanye muhereriyemo, nizere ko mukomeje kugenda mumererwa neza munakurikira ibiganiro bitandukanye tugenda tubategurira kuri Afrimax TV. Nibutsa n'abatarakora subscribe ndetse n'abakurikiye Afrimax TV ku nshuro ye ya mbere gukora subscribe kugira ngo mukomeze kugenda mubona ibitandukanye tubategurira hirya no hino tugenda tubagerera. Uyu munsi turi mu karere ka Muhanga, aho tugiye gusura umwepiskopi wa diocese ya Kabgayi nyiricyubahiro Simaragde Mbonyintege. Tujya kuganira nawe ku bintu bitandukanye, cyane cyane ariko ku ngingo y'ibintu bijyanye no gusabira misa abakristu baba bitabye Imana idakunze kuvugwaho rumwe, ariko nanone tuze kwibanda cyane ku mukristu wo muri iyi diocese ya Kabgayi iherutse kwitaba Imana nyuma y'uko yabanje kwica umugore nawe akiyahura, nyuma nawe bose bagasabirwa misa icyarimwe, ibintu bitavuzweho rumwe n'abakristo batandukanye, yaba nyuma y'inkuru twakoze mwakurikiye ndetse na nyuma hanze ibintu byagiye bivugwaho rumwe, bavuga ko uwo mugabo wari wishe umugore we atarakwiriye kuba nawe asomerwa misa hamwe n'umugore we yaramaze kwivugana. Tujye kureba Musenyeri Simaragde Mbonyintege twumve byinshi ari butangarize kuri iyi ngingo. Shuti bakunzi ba Afrimax TV turabasuje mu bice bitandukanye muhereriyemo, twizere ko mukomeje kumererwa neza mukurikira ibiganiro bitandukanye tugenda tubategurira hirya no hino tugenda tubagirira. Muri kumwe na Ngabo Jean Pasteur, uyu munsi twasuye diocese ya Kabgayi, aho turi kumwe na nyiricyubahiro Simaragde Mbonyintege umushumba diocese ya Kabgayi. Nyiricyubahiro Musenyeri, turabakiriye kuri kamera ya Afrimax TV. Murakoze. Nyakubahwa nyiricyubahiro Musenyeri, mumaze iyi myaka igiye kuba hafi 14 muyoboye iyi diocese ya Kabgayi, wenda dutangira mwabwira aho dukurikiye imirimo y'ubushumba mu myaka 14 muyibona gute, ubuzima bumeze gute? Yewe, ubundi ntabwo najyaga mbara imyaka ndakora, nkabona burije burakeye ejo nkongera, ariko nibyo koko ubwo nabinyibukije umuntu agenda byumva no mu mbaraga za z'imikorere zigenda zigabanuka, birumvikana uko imyaka igenda ishira, ariko hakaba n'izindi mbaraga zigenda ziyongera iz'ubushishozi no kumva neza icyo ugomba gukora. Ibyo bintu rero bifite ukuntu byo kimwe kigenda gisimbura ikindi, ndetse ugasanga ikingiye cyo kumenya gushishoza uvuye muri mana ukora ne ni gute wagirira abantu akamaro, ndetse ukamenya kumva abandi gushishoza, ukamenya gufata ibyemezo bihuje n'uko abantu bameze n'uko bateye. Ibyo ngibyo mbona iyo myaka 14 nicyo yamariye, kandi ndashimira Imana, kandi simpamya yuko nabigerere ku ndunduro n'ubu ndacyabyifuza ndacyabizirikana. Hanyuma mubona musigaje igihe kingana gute wenda kugira ngo izo mbaraga mwatubwiraga z'umubiri wenda zigenda zibanye zibe zashira? Oya, zizashira, hari umenya igihe azapfira.
Oya hari urambaza ikibazo wagombye kubaza Imana. Hari abo tubona bakora imirimo nk'iyo mukora bagera gutya bakajya mu zabukuru mwaba mubiteganya vuba. Ariko ntabwo mbiteganya biraza birikora ntabwo ari ibintu uteganya. Mfite igihe navutse muri 47 nzagira 75 muri 22 nzandika ibarwa yo kubwira papa kunuzura imyaka asigaye ntegereze icyambwira nta kindi. Mu myaka 14 mumaze muyoboye na diocese ya Kabgayi ni iki mwishimira mumaze kugera? Ntabwo nishimira imyaka 14 gusa. Icya mbere nshimira ko navutse kandi nkaba umukirisitu nicyo cya mbere gikuru. Ibindi byose biza byiyongera kuri iki. Kuba naravutse nkamenya ubukristo nkabukunda kubwanjye niyo ngabire ya mbere ruta izindi. Kandi ntabwo ndageraho kubyicuza ahubwo ngeraho kurushaho kubikunda no kurushaho kubyumva. Iyi ngabire y'ubusaseredoti rero yaje ari nayo nanone nkuru kuri bwa bwepiskopi nayo yaje yongera iyo ngabire y'ubukristo iyo ngabire y'abatisimu. Ubwepiskopi rero ni umurimo ushingwa uhereye kuri ibyo byose. Ni ubutumwa bwihariye uhabwa bugendera kuri ibyo byose iyo batisimu wahawe ubwo ubusaseredoti wahawe iyo kiliziya urimo noneho ukahabwa umurimo wihariye wo gufasha abandi kugera ku nshingano yabo y'ubukristu y'ubusaseredoti. Ni uko nguko mbibona kandi ni uko numvise gerageza kubikora. Ubundi navugaga ngo ni iki mwishimira muri iyo mirimo icyo uri umusaseredoti iteka ariko no hejuru y'ubusaseredoti mwahawe izindi nshingano zikomeye zo kuyobora abakristu ba diocese ya Kabgayi. Buriya hari ikintu burya mujya mwibagirwa umukristu wa mbere uyobora ni wowe ubwawe niwe uruhije iyo ngo wamushoboye abandi barakorohera kuko nta muntu ujya aho uyobora wenyine umuntu ayoborana n'abandi. Ariko iyo ufite ubukristu nyabwo ufututse bugufasha gufatanya n'abandi. Icyo nishimira kurusha bose byose ni ugusangira uwo murimo wanjye n'abandi cyane cyane abasaseredoti n'abarayiki batuba hafi. Ibyo byaranshimishije. Nk'umushumba mufite mu nshingano harimo abakristu n'abasaseredoti iyo umwe muri abo ngabo akoze nk'amakosa nk'umushumba mubigenza gute mu mucyaha gute mu muhana gute? Amakosa rero muri kiliziya gatolika burya afite amategeko abigenga uretse ko umuntu adakoresha amategeko gusa ukoresha icyo twita iyogezabutumwa ubushumba kuragira gukenura guherekeza gufasha komora ibyo byose bigenda muri iyo nzira. Ntabwo rero umuntu akoresha amategeko gusa uba ariyo ujya gushyira mu bikorwa unakoresha n'icyo kintu cyo kubana no kujyana no korohera no guherekeza no gufasha aho ubona hari imbaraga nkeya haba ku mupadiri cyangwa se ku murayiki. Nibyo dukora n'uko tubikora nicyo twitegeza butumwa mu by'ukuri cyangwa se la pastorale d'ensemble ni ikintu umwepiskopi burya yigengeseraho. Bavuga ko umupadiri cyangwa se umusaseredoti aba ari umusaseredoti iteka. Hari bamwe mu basaseredoti bagenda bagaragara babateshuka ku nshingano cyangwa se ku isezerano ry'ubusaseredoti ugasanga banagiye binjiye mu bundi buzima bakazana abagore bakanabyara. Icyo gihe nka kiliziya mubigenza gute? Wabonye se iyo umuntu yarwaye cyangwa yataye inshingano ze bimubuza kuba umuntu akaba ari umuntu mubi akaba ari umuntu w'umurwayi akaba ari umuntu mwiza ariko aba ari umuntu ntibimubaho rero.
wemeye kuba umusaserdoti aba yinjiye mu buzima budatwara agace k'imibereho ye umutwara wese ntagenda igice agenda wese iyo ahemutse agahemukira inshingano ntabwo bwa busaserdoti bumuvamo bumugumamo ariko akaba butwaye nabi ari impamvu nyinshi rero zibitera nifuza kurekera Imana ubwayo akaba yibera umucamanza twegwe ntidushobora kubikora mu gihe byabayeho nka gutyo umusaserdoti akagenda wenda akaba yakuba ku rugo ku ruhande kandi ari n'umusaserdoti wakoze isezerano bashobora kugaruka mukamwakira n'ubundi agasubira mu nshingano ibyo se urumva wabikora ubundi kuba umusaserdoti yumva atagishoboye gukurikirana inshingano ze agasaba guhagarika ubusaserdoti nk'umurimo ashinzwe akagira n'impamvu agaragaza zituma abisaba arabihabwa agakomeza kuba umukristo agafatanya n'abandi kubaka kiliziya akajya nibuka n'iyo mpano yahawe atabashije gukoresha akagira uko abishimira Imana ibyo muri kiliziya birahari birakorwa nubwo inzira zo kubigeraho zikunze kugorana ariko biraba ku buryo rero hari abapadiri bavamo bagashaka bakaba abakirisitu bakubahwa mu kiliziya bakagira ndetse n'imirimo bakoramo nk'abarayiki ibyo rwose ni ibintu bikorwa ikindi rero ni umuntu wenda ugira atya kabi agatakaza ukwemera nabyo bibaho umuntu ashobora kuba umupadiri yagira cyo gukuntu kwemera kuratakaye ibyo ni akaga biranatubabaza cyane nabyo bibabaje kurusha ibindi uwo muntu rero umurikira aho ngaho akishyira akizana ukamusabira ntabwo abigicibwa ariko ubwo muri kiliziya iyo nta kwemera kujya gufatanije nayo kijya uwo watandukanye nayo uba wigunze mu yandi magambo umuntu ashobora kuva mu gipadiri mukaba mwamushyingira akubaka urugo akakora umuryango rwose biranakorwa iyo yabicishije mu nzira zabigenewe kandi zirahari ashingirwa abana bakabatizwa agahabwa amasakaramentu ntabwo rero bibuza upfa kubikora gusa uko amategeko abigena kandi ukamenya kwihangana kuko ubigeraho bitinze kuki mu Rwanda abenshi twabonye bagiye bahindura amadini bakava muri kiliziya bakajya ahandi biterwa n'iki nkeka ko iryo jambo abenshi ukoresheje ni ugukabya ntibangahe abashoboye kugaragara cyangwa bakamenyekana ibyo uvuga wenda bavuga uti hari umwe uyu nguyu cyangwa suriya wagiye agahindura amadini njyewe nakubwira yuko ndi muri iryo dini umuntu uhinduye gutya akazi wanjye nanjye ntabwo namwizera n'ubutahagize izindi ngorane yahindura ntabwo rero ari ibintu ahubwo bikunze kuboneka cyane ntubikabye hariho umwe cyangwa babiri wagiye abikora kugira ngo abone uko agaragara muri sosiyete abone uko asubiza ibibazo bimwe na bimwe by'ubuzima bwe ariko ntabwo ari ibintu abantu bakunze gukora cyane ariko ubikoze n'uburenganzira bwe uramwihorera rero kenshi abakora ibyo ngibyo nta nubwo baba baraciye muri za nzira zitunganye nakubwiraga baba baraciye mu zindi nzira zo kurari kubita akagenda akikorera ibyo ashaka icyo gihe rero nta nubwo yakwaka n'amasakaramentu ngo yahabwe izo nzira ntizaba zigoranye wenda ku buryo nange kubaza izo nzira niba nshuti bakunzi ba Afrimax TV turacyari kumwe na Nyiricyubahiro umwepiskopi wa diyosezi ya Kabgayi mu kiganiro na Afrimax TV baracyari kumwe na Ngabo Jean Pasteur Musenyeri kimwe mu bintu nyamukuru nifuzaga kubabaza harimo ikintu kijyanye no gusabira misa abantu bitabye Imana muri kiliziya hari abantu hanze wenda mu yandi madini n'amatorero batabivugaho rumwe na kiliziya ubundi gusabira imisa cyangwa se isengesho umuntu witabye Imana muri kiliziya mubifata gute
buriya gusabira abantu bitabye Imana nta nubwo ari gusabira gusa abaherutse kwitaba Imana ahubwo tugira n'umunsi wabugenewe ku itariki ya kabiri z'ukwa cumi na kumwe wo gusabira abitabye Imana bose tutazi aho bahagannye bamaze gupfa tukabasabira amahoro tukabasabira imbabazi ukurikirana n'umunsi w'abatagatifu bose tugira umunsi w'abatagatifu bose ku itariki ya mbere aho twibuka habaye intwari cyane cyane ku rwego rw'ibanze haba harimo intumwa hagakurikiraho abamaritiri hagakurikiraho abihigura Imana baranzwe no kwigisha twitare pasteur cyangwa se yego bamenka abarimu ba kiliziya cyangwa abashumba ba kiliziya noneho n'abakristu bose muri rusange tukabibuka noneho ku itariki ya kabiri rero tukibuka n'abo bose bitabye Imana abo tuzi n'abo tutazi ibi rero mu nshingano zacu nk'abakristu gusabira bagenzi bacu bitabye Imana kugira ngo Imana ibababarire baruhukire mu mahoro basangire ubuzima ibyo turabikora hari abavuga kuri rya sengesho rishobora kuba ntakiri marira ubamaze kuva muri ubu buzima kiliziya ibivuga bite yewe utabyemera ntacyo bimumarira nta kindi utabyemera ntacyo bikumariye nyine uko indira ducamo n'inzira y'ukwemera utabyemera ntukabikore kuko naho wanabikora utabyemera ntacyo byabimaze bara hanyuma kiliziya hari umuntu mushobora kuba mutasabira wenda nk'iryo sengesho cyangwa se iyo misa mu gihe wenda cyo kumuherekeza bitewe wenda n'impamvu zitandukanye ubundi uwabisabye wese ari umukristo arabihabwa niba ari n'umunyabyaha cyane cyane iyo ari mu minsi ya nyuma umunyabyaha uri mu minsi ya nyuma nta mpamvu n'imwe yatuma utamuha amasakramentu yo kumuherekeza ibyo ngibyo ni principe ubuzima yaba arimo bwose uko n'uwo wahoze uvuga haruguru w'umupadiri wavuyemo akavamo ndetse nabi agiye gupfa akakwiyambaza ati rwose mbabarira umpe penitensiya ngiye gupfa dore uko nabayeho ndabisabira imbabazi ariko ndifuza kugana imbere y'Imana ntunganye urabimuha ni obligasiyo yacu hari ukamusaba ko aramutse akize yasubiza ibintu mu buryo ukavamo ibusaba akabikwemerera iyo abikwemereye rero urayamuha hari ibyo mukunda kwita muri kiliziya gufungira umuntu amasakramentu no nuwo nguwo wafungiye amasakramentu byashoboka cyane uwo wafungiwe amasakramentu iyo ari igihe yenda gupfa agasaba avuga ati ngiye gupfa wibona ko nawe kuko yarembye urayamuha ukamubwira uti nukira uzasubiza ibintu mu buryo ariko niba udakize reka nguhe amasakramentu ugende mu mahoro ubushize hano muri diyoseze ya Kabgayi hari umukristu wa diyoseze yanyu uherutse kwitaba Imana ariko yabanje kwica umugore we nawe ariyahura nyuma asabirwa misa abakristu batandukanye babivugaho mu buryo butandukanye bavuga ko yiyahuye ntiyarakwiriye gusabirwa misa abandi bati yagombaga gusigara hanze umugore bakajya mu misa wenyine Icyo kibazo twahuye nacyo ndetse tukijyaho n'inama n'abasaserdoti byarebaga uriya ni ikibazo uriya mugabo ibintu yakoze harimo ikintu cyitwa depression ira deprimé ku deprima n'indwara ndetse ukageza naho utagikontorora ingaruka z'ibikorwa wakora naho byageze icyo ni kimwe ikindi ni ibintu yakoreye mu rugo hagati ye
n'umugore bashakanye. Ntabwo rero twashobora kumenya niba umugore ari umwere muri icyo kibazo cyangwa niba umugabo ari we munyabyaha. Iyo ugezejo mu gihe nk'icyo ubundi udasobanukirwa neza, uhitamo gukora ikibereye bose ndetse n'ikibereye n'abakristu bamukikire bari hafi yaho. Hariya rero muri biriya bintu uko byabaye binababaje, icyo twifuje kugaragaza cya mbere na mbere ni impuhwe z'Imana, nizo nkuru. Imana niwe mucamanza nyakuri, kandi abantu bapfuye kuriya ntabwo uzi icyo batekereje ku munota wa nyuma. Burya mujye muzirikana cya gisambo cyiza cyari iruhande rwa Yesu, cyamenye ku munota wa nyuma kwiragiza Yesu. Yesu akacyumva vuba, ntiyabanje gupima ngo arebe uko yabayeho, arebe ibyo yakoze, ahubwo yamufatiye ku ijambo rya nyuma yavuze rigaragaza ukwemera. Ni muri ubwo buryo rero twahisemo guherekeza bariya abantu Gikristo tutabatandukanije, kuko nitwe twabahuje mu isakaramentu ryo gushyingirwa. None barajyanye no mu rupfu, wenda bagiye nabi ku buryo tragique, ariko reka tubashyire mu biganza by'Imana izaba yibabera umucamanza. Izo mpuhwe rero zikumvikana kurusha kubajugunya. Nicyo twakoze. Hanyuma nk'ibyo ngibyo abakristo bibazaga ubundi babikuraga he buriya? Ba ntabwo dufite, sinavuga ko ari amabwiriza yanditse, ariko iyo umuntu apfuye atagaragaza ubumwe afitanye na Kiliziya, ubumwe afitanye n'amasezerano yagize muri batisimu, ntabwo tumuhamba Gikristo. Iki gihe ntabwo bari en communion, abari en dehors. Ntabwo tujye nk'upfuye yaratandukanye n'umugore kandi batarigeze bagaragaza impamvu, wenda ku Kiliziya ibicisho mu mategeko bigire, ubu ntabwo tumuhamba Gikristo. Ariko ni bya bindi nakubwiraga, aramutse waje ku munota wa nyuma akagusaba imbabazi ukamuha amasakramentu ya nyuma, umuhamba Gikristo uramusabira. Kuko icyo gihe aba yabaye nka cya gisambo cyajyaga kwitabaza Imana. Buriya ntabwo erega buriya ni uko abantu wenda bagira ngo habeho itegeko ribigenga. Itegeko ribigenga ni ubushishozi. Iri tegeko ribigenga ni impuhwe. Impuhwe n'ubushishozi nibyo bifata umwanya w'ibanze mu bihe bikomeye nka biriya by'ubuzima, uwapfuye cyangwa se uwenda gupfa. Naho rero padiri ashingira, naho umuryango w'abakristo wari ukwiye kujya ushingira. Nawe ndi kuvuga ngo hariho amategeko, yari amategeko ariya, iyo adasubiza neza icyo kintu cy'impuhwe z'Imana n'ubushishozi birutwa no kuyareka. Ubusanzwe Kiliziya ivuga iki ku kintu cyo kwiyahura cyangwa se umuntu uvuye mu buzima yiyahuye ku giti cye? Kwiyahura nyine kwiyahura birabujijwe. Ntega ni ukwica, ntuzice, birahagije. Ntuzice, ukureho kutica, ntuzaniyice nawe ubwawe. Ibyo birabujijwe. Ariko rero noneho ikibazo nibyo nakubwiraga, ntabwo ari amategeko gusa, hariho n'impamvu. None se ivuze ngo ntuzice, iyo umuntu yishe umuteye nawaje kumwica ntabwo bibumarira nk'icyaha? Hariho sirikontanse rero umuntu yicamo nubwo ari bibi rwose, ntayibare umuntu agomba kubyirinda. Ubundi ntibavuga kwica umuntu, ahubwo bavuza kumubuza kwica ubuzima bwe n'ubwawe, wenda akavamo urupfu. Ariko icyugamije si ukumwica, ikibugamije ni ukumubuza kugira nabi. Ariko umuntu wiyica aba afite indi ndwara, nakubwiraga ya indi ya depression. Ni naho cyane cyane tubona abantu bakunze kugwa, ni muri iyo depression.
depression rero ni indwara udashobora ku delimita bwemeze ko harimo ubuhakanyi ko kirimo cyo kigaragara ni imyumvire mibi y'ubuzima bwe n'ingaruka z'ibyakora iyo atakibasha kubikontorora akiyahura icyo gihe usigara ubarira kubamuzi kubamwumva ko guti uyu muntu mwimufata nk'igicibwa reka tumufate nk'umuntu wagize ibyabo icyo gihe abantu bakamusabira ndetse no mu gitambo cya misa dusoza ikiganiro twagiranye hari ubutumwa mwahereza abakristo n'abandi bakurikiye Freemax TV ubutumwa nahereza abakristo n'ubwa twese buriya hari ikintu nge nifuriza umukristo wese mu kumenya agaciro k'ubukristo bwe mbere y'ibindi byose ari amasakaramentu wahawe gushyingirwa ubusaseredoti kwiyegurira imana kugira umwanya kuba umwepisikopi kuba umusaseredoti kuba umuntu ufite ubutumwa bw'ikirenga muri kiliziya cyangwa mu isi ikibanze gihatse byose no kuba umukristo uri rero ndi umukristo niyo yibanze kandi kuba we uko biri niyo mahirwe ya mbere yawe nicyo Shuti bakunzi ba Freemax TV ndabashimiye mwese mukomeza kubana natwe umunsi ku wundi kandi mukatwereka ko ibyo tubagezaho mubikurikirana twari muri diocese ya Kabgayi tuganira n'umushumba w'iyi diocese nyiricyubahiro Simaragde Mbonyintege ikiganiro ka tugisoreza ngaha tukomeza kwibutsa gukora subscribe kuri Freemax TV kugira ngo ibyo dukora mukomeze kugenda mubibona umunsi ku wundi.